nawe aho uri hose rero ndaguhumurije, nubwo abantu bagusiga, nubwo inshuti zagusiga, ariko Yesu ntabwo azagusiga nk'imfubyi. Haleluya. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo Yesu niwe se w'imfubyi, akaba umugabo w'abapfakazi. Imana ishimwe. Bivuge ngo Yesu abana nawe, yaragukomeje. Niyo mpamvu mubwira ngo uracyafite icyizere cyo kubaho aho uri hose, aho uherereye hose, mu byo wanyuzemo, mu byo waciyemo, ndagukomeje, ndaguhumurije, ndakubwira ubugingo bwawe buba bwaratuye vuba ahacecekerwa. Hari impamvu Imana yemeye ko uba uriho aya masaha, hari impamvu Imana yemeye kukura. Haleluya. Hari impamvu Imana yemeye kubaho. Umurengezi wawe iravuga ngo baho, kuko yashakaga kubaho. Haleluya. Hari igihe wahuye n'ibikugoye byinshi, hari igihe wahuye n'intambara nyinshi, ubona ko izo ntambara ari izo kukwica, ariko Imana irangije ikiraho ijambo rivuga ngo baho. Aroroheye. Nagira nkubwire ngo humura, humura, haracyari ibyiringiro ngo yuko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka kikazana andi mashami. Haleluya. Iyi saha iracyari kumwe nawe, n'iyi saha iracyari mu ruhande rwawe. Haleluya. N'iyi saha Imana iracyari kuvugana nawe ko iguhagazeho kandi iri kumwe nawe. Imana uraho neza? Yesu nashimwe. Yesu nahabwe icyubahiro ibihe byose. Reka ngusabe kugira ngo rero mbere y'uko dutangira ikiganiro cyacu ubanze usenge Imana. Uri Imana nziza, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, gira neza bugacya bukira. Haleluya. Turagushimiye, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye kuba wemeye ko tuvuga bikemera, tukagenda bikemera. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ngaho rero tuguhaye ikaze n'akaribu mu kuvuga ijambo ryawe. Nyemerere Kristo nasame wivugire, ubere mikoro wirangururire, kandi nurumva ijambo ryawe yakira ihumure, rigire aho rimuvana, rigire n'aho rimugeza, kandi umuhe umugisha. Nsenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze cyane, usenze wizeye mu izina rya Yesu Kristo, natwe turizeye. Reka rero tukwakire, utugezeho icyo Imana yashyize ku mutima wawe, ariko ujye wongera ijwi. Yesu nashimwe. Amahoro y'Imana abane namwe. Amen. Banje gusuhuza abantu bose aho bari mu mpande zitandukanye. Nizere ko mumeze neza, n'abatameze neza tubahaye pole. Mukomere, mwihangane. Ndabizi neza ko Yesu ari kumwe namwe, kandi ntabwo ariko bizahora ku bategereje Uwiteka. Reka rero tubanze turimbane umuririmbyi wa 20 mu gushimisha Imana. Yesu abaha umugisha. Mukiza mwiza ni Yesu Kristo, ni uruta inshuti zose zo mu isi. Igikundiro cye cyinshi nicyo cyanyemeje kumusanga ngo anyuhagira nkize. Anyurura mbabaye, ankiza amakuba, amaganya yanjye ajya yanyakira. Yaka nk'inyenyeri iteka, n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose zo mu isi. Anyurura mbabaye, ankiza amakuba, amaganya yanjye ajya yanyakira. Yaka nk'inyenyeri iteka, n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose zo mu isi.
intimba zanjye zose yarazikoreye, uko ngeragezwa ndinda wa mubi, ibyantwazaga igitugu yarabimatuye, n'igihome cyanjye njyamishamo, naterwa na Satani ngahanwa n'inshuti, Yesu azana barangeze mu ijuru, yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, uruta inshuti zose zo mu isi, anyurura mbabaye, ankiza amakuba, amaganya yanjye ajya yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, uruta inshuti zose zo mu isi, ntazansiga nk'imfubyi, ntazampemukira, murambeshwaho no kwizera gusa, ubwo ngotesheje ingabo ntacyo ngitinya pe, ajya ntungisha amano yo mu ijuru, ntazansiga nk'imfubyi, ntazampemukira, murambeshwaho no kwizera gusa, ubwo ngotesheje ingabo ntacyo ngitinya pe, ajya ntungisha amano yo mu ijuru, njyankumbura n'umunsi nzagera mu ijuru, nzanezerwa nimureba mu maso, yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, uruta inshuti zose zo mu isi, anyurura mbabaye, ankiza amakuba, amaganya yanjye ajya yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, uruta inshuti zose zo mu isi, anyurura mbabaye, ankiza amakuba, amaganya yanjye ajya yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, uruta inshuti zose zo mu isi. Haleluya. Imana ishimwe. Uyu muririmbyi aravuga ngo Yesu amwurura ababaye, bishatse gusobanura ko iyo ababaye Yesu amuba hafi, iyo ababaye Yesu aramuhumuriza. Imana ishimwe. Ngo niwe uruta inshuti zose zo mu isi. Igitero ikindi kiravuga ngo ntabwo azansiga nk'imfubyi, ntabwo azampemukira. Haleluya. Ngo mpora mbeshwaho no kwizera Yesu gusa. Ndagira ngo nkubwire ngo Yesu ntabwo azagusiga nk'imfubyi, Yesu ntabwo azagusiga muri uwo mubabaro, Yesu ntabwo azagusiga muri ako gahinda. Iteka n'iteka, waba ubabaye waba unezerewe, Yesu muba muri kumwe. Imana ishimwe. Amen.
niyo mpamvu iyo umuririmbyi yavuze ngo ntazansiga nk'imfubyi kandi ntabwo azampemukira, mpora mbeshwaho no kwizera Yesu gusa. Imana ishimwe. Iyo wamaze kumenya ko Yesu agira neza, ubonera amahoro aho atari. Iyo wamaze kwakira Yesu mu mutima wawe, uba wumva utuje, niyo haba hari ibibazo, niyo haba hari ibibabaje, ariko uhora wumva utuje muri wowe, ukavuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndi amahoro. Imana ishimwe cyane. Nawe aho uri hose rero ndaguhumurije, nubwo abantu bagusiga, nubwo inshuti zagusiga, ariko Yesu ntabwo azagusiga nk'imfubyi. Haleluya. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo Yesu niwe se w'imfubyi, akaba umugabo w'abapfakazi. Imana ishimwe. Bivuge ngo Yesu abana nawe, ahorana nawe mu buzima bwa buri munsi unyuramo, uhura nabwo, Yesu aba ari kumwe nawe. Bivuge ngo iyo Imana itaza kuba mu ruhande rwawe, uba warihebye. Iyo Imana itaza kuba mu ruhande rwawe, uba waracitse intege, umutima wawe uba waracitse intege. Ariko ushima Imana kuko Imana yabaye mu ruhande rwawe, Imana yarakurengeye, Imana yaraguhumurije, Imana yaragukomeje. Niyo mpamvu mubwira ngo uracyafite icyizere cyo kubaho aho uri hose, aho uherereye hose, mu byo wanyuzemo, mu byo waciyemo, ndagukomeje, ndaguhumurije, ndakubwiye ngo komera, kuko na Yesu muri kumwe. Imana muri kumwe, ntabwo izagusiga nk'imfubyi kandi ntabwo izaguhemukira. Ndakubwiye ngo aho uri hose, wari ubabaye, komera, wongere wishyiremo akanyabugabo, wongere wigirire icyizere cyo kubaho, kuko Imana iracyari kumwe nawe. Imana ntabwo izaguta, Imana ntabwo izaguhemukira, Imana muri kumwe, Imana iri mu ruhande rwawe. Imana ishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana twumve icyo ritubwira. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 94, turasoma ku murongo wa 17. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo iyo Uwiteka ataba umutabazi wanjye, ubugingo bwanjye buba bwaratuye vuba ahacecekerwa. Imana itugirire neza cyane. Reka dusubiremo mu izina rya Yesu. Iyo Uwiteka ataba umutabazi wanjye, ubugingo bwanjye buba bwaratuye vuba ahacecekerwa. Haleluya. Maze iri jambo ritubwiye amagambo akomeye cyane, ritwibutsa ko Imana ariyo yabaye mu ruhande rwacu, Imana ariyo yabaye mu ruhande rwawe. Haleluya. Iyo Uwiteka ataba umutabazi wawe, ku byo wanyuzemo, ku byo waciyemo, byari bikomeye koko, wabonaga ko utarabicika, ngo ubugingo bwawe buba bwaratuye vuba ahacecekerwa. Hari impamvu Imana yemeye ko uba uriho aya masaha, hari impamvu Imana yemeye kukura. Haleluya. Hari impamvu Imana yemeye kubaho. Nuko Imana igufiteho umugambi, kandi kwari kugira ngo Imana ikwereke ko muri kumwe, ikwereke ko yagutabaye. Haleluya. Uyu muntu arangije aratekereza neza, aravuga ngo naciye mu bikomeye bigoye, naciye mu biteye ubwoba, ariko Uwiteka aba umutabazi wanjye. Haleluya. Iyo ataza kuba umutabazi wanjye, nanjye ubugingo bwanjye buba bwarageze ahacecekerwa, mba narapfuye, biba byararangiye. Kuba uriho rero ni mu nyungu z'Imana. Kuba uriho kwari ukugira ngo Imana yiheshe icyubahiro ku buzima bwawe. Haleluya. Ntabwo Imana yemeye kubaho kugira ngo ikomeze ikubabaze. Imana yemeye kubaho kugira ngo iguhumurize, iguhe icyizere ko Imana iri kumwe nawe. Uyu muririmbyi yatubwiye ngo ntabwo azansiga nk'imfubyi. Haleluya. Ntabwo azampemukira, mpora mbeshwaho no kwizera Kristo gusa wenyine. Ndagira ngo nkubwire ngo rero Imana yabaye mu ruhande rwawe,
yarakurengeye. Ibuka cya gihe urwaye, Imana niyo yabaye mu ruhande rwawe. Hari indwara warwaye ubona ko iyo ndwara ari iyo kukwica, ariko Imana irangije ibona ko ukwiye kubaho. Haleluya. Imana iba umutabazi wawe, iba umurengezi wawe, iravuga ngo baho, kuko yashakaga kubaho. Haleluya. Hari igihe wahuye n'ibikugoye byinshi, hari igihe wahuye n'intambara nyinshi, ubona ko izo ntambara ari izo kukwica, ariko Imana irangije ikiraho ijambo rivuga ngo baho. Haleluya. Nanjye rero ndagukomeje, ukomeze wigirire icyizere. Imana yabonye ko ugomba kubaho, nawe wumve ko ugomba kubaho mu izina rya Yesu. Haleluya. Iyo Uwiteka ngo ataba umutabazi wanjye, ubugingo bwanjye buba bwaratuye vuba ahacecekerwa. Imana yabaye umutabazi wawe, Imana yarakurengeye, Imana yagusanze hahandi bitari byoroshye. Imana iravuga ngo baho. Imana yaragusanze, ibona ko ukwiye kugutoranya mu bandi, ibona ko ukwiye kugira ute kubaho. Imana ishimwe. Kwari ukugira ngo rero nawe ukomeze ukomere, kwari ukugira ngo ukomeze wigirire icyizere. Kuba Imana yaravuze ngo baho, hari abatarashakaga kubaho, icyo ni ikintu gikomeye cyane cyo kugira ngo wigirire icyizere cyo kuvuga ngo Mana ushimwe ko wemeye ko mbaho. Aleluya. Mana ushimwe ko wemeye ko nkura. Imana yaragukujije, wabonaga ko utazakura, nyine nta cyizere cy'ubuzima wari wifitiye, ariko Imana ibona ko igomba kugukuza. Imana ibona ko ukwiye kugukura, ugakura, ukabyara, ugashibuka. Haleluya. Imana ibona ko bikwiriye. Kugeza iyi saha Imana yarabikoze, aho ikugejeje ni ahantu hakomeye cyane, aho ikugejeje ni ahantu hashimishije. Nyine nta cyizere cy'ubuzima wari wifitiye, wabonaga ko ubuzima bwawe burangiriye aho ngaho, ariko kubw'Imana n'igihugu cyiza Imana yaduhaye, Imana bituma wongera kwigirira icyizere cyo kubaho. Urakura, uriga biremera, urashaka biremera, urabyara biremera, urashibuka, wongera ugira andi mashami, wongera ugira undi muryango. Imana niyo yabyemeye, Imana niyo yabikoze. Haleluya. Imana yabikoze kugira ngo wigirire icyizere ko Imana ikwereke ko uri uw'umumaro kuba uriho, ikwereke ko uri uw'agaciro kuba uriho. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo iyo Uwiteka ataba umutabazi wacu, ubugingo bwacu buba bwarageze ahacecekerwa. Nagira ngo wibuke, ufate akanya wibuke neza aho Imana yagukuye, wumve ko ari Imana yabyemeye, wumve ko ari Imana wabaye umuteguro w'Imana kugira ngo ubeho. Kuko mu by'ukuri ahantu wanyuze hari hakomeye, ibyakugezeho byari bikomeye, ntabwo byari byoroshye, ariko Imana irangije ibona ko ukwiye kubaho. Imana ishimwe. Ibona ko ukwiye gukura, ibona ko ukwiye kwigirira icyizere nawe cyo kubaho. Nawe rero ndagukomeje, ahantu uri hose, ahantu uherereye hose, wongere wigirire icyizere cyo kubaho. Ugomba kubaho, abana bawe bakabaho, umuryango wawe wagushibutseho ukabaho mu izina rya Yesu, kubera ko ibyabaye ntabwo bizongera kuba ukundi. Haleluya. Ntabwo bizongera kuba ukundi. Uhumure rero, ukomere mu minsi urimo itakoroheye. Nagira ngo nkubwire ngo humura, humura, haracyari ibyiringiro ngo yuko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka kikazana andi mashami. Haleluya. Amashami rero yarabonetse, amashami yarabonetse, wagize undi muryango, warakomeye. Imana y'amahoro yabanye nawe. Haleluya. Imana y'amahoro yabanye nawe, yarakurinze, irakwimana, irakurengera, uko bwije n'uko bukeye ni Imana yahabaye. Imana rero ikugirire neza. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana ntabwo
yakora ikosa ryo kugusiga nk'imfubyi, niko umuririmbyi yatubwiye. Amen. Imana ntabwo yakora ikosa ryo kukubabaza, oya, nta gahunda Imana ifite yo kukubabaza. Imana ivuganye nawe aya magambo ngo humura. Haleluya. Amen. Imana ivuganye nawe aya magambo, iravuze ngo humura, iravuze ngo komera. Wa mugabo waho uri wose wanyuze mu bikomeye, komera, komera, kuko Imana iragukomeje. Imana yabaye mu ruhande rwa, Imana yabaye umutabazi wawe, urarokoka. Haleluya. Amen. Imana yabaye umutabazi wawe. Wari ufite byinshi wanyuzemo, wari ufite byinshi wahuye nabyo, ariko Imana irangije ibona ko ukwiye kubaho. Hahandi byari bitoroshye, Imana ibona ko ukwiye kugira ute, kubaho. Komera rero, Imana ishimwe. Komera, Imana iracyari mu ruhande rwawe. Imana iragukunda, ko byagenda kose Imana iragukunda. Haleluya. Amen. Imana iragukunda, nta gahunda Imana ifite yo kukubabaza. Imana yabaye umutabazi wawe, n'iyi saha iracyari umutabazi wawe. Haleluya. N'iyi saha iracyari kumwe nawe, n'iyi saha iracyari mu ruhande rwawe. Haleluya. N'iyi saha Imana iracyari kuvugana nawe ko iguhagazeho kandi iri kumwe nawe. Imana irakwegereye cyane. Niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo ntabwo azansiga nk'imfubyi, ntabwo azansiga nk'imfubyi, ntabwo azampemukira. Haleluya. Mparambeshwaho no kwizera Yesu gusa. Mu kwizera Imana, kwizera Imana bituma dukomera, kwizera Imana bituma tugira umutima ukomeye, kwizera Imana bituma twigirira icyizere cyo kubaho, kwizera Imana bituma umutima wawe wumva utuje, ukavuga ngo uko byagenda kose mu ijuru hari Imana ishobora byose, mu ijuru hari Imana iri kumwe nanjye. Haleluya. Wigirire icyizere rero cyo kubaho, kuko n'Imana ivuganye nawe aya magambo, iravuze ngo baho. Haleluya. Imana iravuze ngo baho, Imana iravuze ngo komera, Imana iravuze ngo ntabwo izagusiga kandi ntabwo izaguta, Imana iravuze ngo ntabwo izagutererana. Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Imana iri kumwe nawe kandi iri kumwe nawe kugira ngo ikomore ibikomere. Haleluya. Imana iri kumwe nawe kugira ngo iguhumurize. Imana ishimwe. Imana nigira gutya ikomora ibikomere umuntu afite ku mutima, ikamuhumuriza. Imana ikabana nawe, ikamukandakanda, ikagenda imukandakanda. Haleluya. Ikagenda imushyigikira, ikagenda ibana nawe. Nawe rero wumve ko Imana iri kumwe nawe. Imana ishimwe. Narinje kukubwira ngo komera aho uri hose, komera, komera, komera. Yesu aragukomeje. Komera wowe ufite umubabaro, komera, komera, kuko Imana iri kumwe nawe. Reka dusenge Imana. Uri Imana nziza, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, ugira neza bugacya bukira. Mana turagushimye, tubwiye ijambo ryiza cyane. Uravuga ngo iyo ataba wowe wabaye umutabazi wacu, ubugingo bwacu buba bwarageze ahacecekerwa. Nushimwe ko warengeye benshi, nushimwe Kristo ko hari abo wakuye mu rupfu, nushimwe Mana hari abakubonye. Nuhabwe icyubahiro. Ngaho nuha umugisha buri muntu wese, umugirire neza kandi umwambike imbaraga. Haleluya. Umukomeze, umuhumurize, kubera ko uri se w'imfubyi kandi ukaba umugabo w'abapfakazi. Uhagararane na buri muntu wese mu ruhande rwe. Mana umukomeze kandi umuhe umunezero wo mu mutima. Urakoze Kristo, urakoze kubyumvise, urakoze ko Mana ubaye mu ruhande rw'ubwoko bwawe. Nsenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.